Yarapfuye kandi ntujye uramenyera. Ubonye papa agiye, none utangiye kunsakuriza. Urugo rwawe rwarakunaniye, none uje kuyobora urwa hano. Viyesi yavuze ngo ni jyewe uzamusimbura. Nshaka nanakwirukana hano, ubu ngubu ni iwacu. Undi kazi kari njye mwana witondaga, ngomba kujya ndanarya ku mitungo ye. Nakumanura aho ngaho uhagaze, ntunyinishe. Aha ngaha ni iwacu, na mama nawe arabizi ko hari igihe basigiye umurage sha. Ubundi niba uri umuntu w'umugabo, wirukanwa n'umugore gute? Umugore akunanira gute kandi wanakuze mbona uri ikigoryi? Kuko ubona uhagaze gusa, nta kintu ushoboye. Reba nk'aka, ntiwashobora kugashyira ku munwa ngo uzanywe imitobe. Cucu gusa, witonde kuzana amategeko hano. Ubu ni jyewe uyoboye urugo mu gihe adahari, mba ngomba kumuhagararira sha. Ntabwo wapfa kuvogera ibintu byacu uri kureba.